It's your boy now. Imihanda izatwibuka, ibyishimo twatanze, imvune zatuzonze, ingoma zirenze twakoze, ariko mukanga kwemera kugeza na n'ubu. Oh yeah, ese muzemera twapfuye? Yo, kuvuka ndi umuhungu nibyo byangiza umuhanzi. Nanazi ko hari ubwo byavamo umugati, bijyamo nanabibamo neza cyane. Rubanda ruhera ko rukunda inyandiko zanjye, kuko twakuze imihanda irimo amabara, twashyize ibyo twabonaga ahagaragara. Ukuri rero hari abantu bakukwangira, bakakuvangira, ubwihangana rigatangira. Ntihabura ariko abo twakoze ku mitima, wallahi bikanabahindurira ubuzima. Iki cyatumye twemera kuba intumwa za rubanda ngo tuvuge ibyishaza ritavugwa. Njye nizera yuko hari igihe kizagera mu gishukaza, amahirwe akadusekera, kizabarenga babona uwo bise ingegera ri gukora amateka ahantu hose arenze ukwemera. Imihanda izatwibuka, bazatuvuga, ibyishimo twatanze, imvune zatuzonze, zose, ingoma zirenze twakoze, ariko mukanga kwemera Kuki, kuki? kugeza na n'ubu. Kweli. Oh yeah, ese muzemera twapfuye? Bibaho kandi biravuna mu gutangira, gusa nzi neza ko atari ko bizarangira, kuko n'ubu hari abifuza ko dusangira kuyabo iminsi n'ubuzima bikatwangira. Hari ibyo tuvuga tukumva birabaye. Ni byinshi nanditse muzubu mwabonye. Sinzi ikizabemeza ko twagowe dushonje, ngo nuko muzi yuko twatojwe. Yego, nta muhanuzi wemerwa iwabo, usanga ahubwo twaturirwaho ubusambo, nyamara twemeye kubabera ibitambo. Igihe kizavuga ko twarabakomando bibaraguza ngo ducezereza ngahe. Nibo batuzi kuko nibo bakanzwe, banazi ko umusiba ari ejo n'ejo bundi kazafatwa. Iyi Imana iragabura ubundi. Imihanda izatwibuka, bazatuvuga, ibyishimo twatanze, byose, imvune zatuzonze, zose, ingoma zirenze twakoze, ariko mukanga kwemera Kuki, kuki? kugeza na n'ubu. Kweli. Oh yeah, ese muzemera twapfuye? Imihanda izatwibuka, bazatuvuga, ibyishimo twatanze, byose, imvune zatuzonze, zose, ingoma zirenze twakoze, ariko mukanga kwemera Kuki, kuki? kugeza na n'ubu. Kweli. Oh yeah, ese muzemera twapfuye? Twapfuye, ese muzemera twapfuye?